Ndego yego narakopera, ariko nagiye mu gisirikare. Cya mbere mbega ni ukwiga ugafata, niyo nanakopera, icya mbere ni akazi. Gusa uzakopera ni kose. Oye, ikosi ndago riba rikomeye buriya. Buriya barakubwira ati ngurira, ngo ibiki, ngo terura, ngo ibintu, ngo ugashyira ku rutugu, ibyo ndari bya danger. Icya mbere ni akazi, ukabona uri kwinjiza ku kwezi. Ubwo sha bazahita bakwirukana, ubwo bajya kugukubita nawe ukiruka. Uzabishobora? Akantu ko kwirukana ndobo kazanye. Oya. Bajya kunkubita ngiru. Arirukaga. Ariko ntarebe, icya mbere ni akazi, ubwo ndanzirukanga nzihangana. Uzifate neza pe, batazakwirukana. Ariko njyewe n'ubundi mu ishuri nifataga neza. Ntiwakoperaga? Narakoperaga, ariko ibindi nifataga neza. Ni kosi ni ukuri kopera. Wagize umugisha ntibagusibiza. Nza kunzebeza sinone nde nakoperaga neza. Ariko ubwo ndakundi nari kugusezera pe. Nje kugusezera, nje kukubwira ko wamfashije, kano gakayi kawe karamfashije cyane. Nose ubwo Kamugisha cyamubonaho? Mu Kamugisha. Mukamugisha ho no sinzi iyo yahomokeye. Ubwo yaragiye. Ko ntiyari kubura kwangara pe. Umva man Kevin, ikintu cyari kiri kungenza nyine tu yari kuza gusezera, abona akundaga bitewe umuntu buriya iyo agiye mu gisirikari hari igihe wajya umujyana mu ndambara, ejo n'ejo bundi akaba yapfa, kandi gupfa ndatabasezeye nabonye byaba ikibazo. Gusa iyo mu bantu ukundaga nanjye ndimo, wakagombye gusezera mama wawe, papa wawe. Mama wanjye se Mariyike? Icya mbere ni wowe, amfitiye akamaro, ariko icya mbere ni wowe. Gusa abandi banyeshuri ibyo babimenye? Nabo ndajya kubasezera buri umwe n'umwe nyine tu tukumva ngo barampamagara uno munsi ngo saa 6 z'ijoro, nabo ko bagoranaga. Ndi kumva wumiwe pe. Ubwo rero ni gutya ukuntu gahunda zifashe, nje kugusezera. Gusa ubwo ariko uzakorera inaha? Ni Oya, n'ahandi. Sinzi aho bazanjyana nanjye. Ushobora gusanga bananjyanye muri za Gicukiro gutyo, usanga banjyanye ahandi hantu ubundi atanazi. Uzagerageze pe, ariko wakagombye gusezera mama wawe. Mama wawe se ubundi ibyo arabizi? Naho ndamuseze, wowe nawe nyine uzi ko muri iki gihe bajya babahamagara. Umva, mu bantu baje gusezera pe, ngewe wibeshye wibeshye. Ubwo ushatse kuvuga iki? Umva, ngewe pe si umva mbese ngesheri wanjye yiga muri B, ntago ngiye mfite umupangu wawe. Ko nawe mwana ndi wabingura, uzi ko cyagiye agapapuro nandikiye Jeannette karayobye kamugera kuri Jeannette, kandi nawe nari nakandikiye man, ni ukuri pe. Jeannette twiganaga? Nibeshe gute koko? Umva, ngewe suzi ka gahungu kitwa Eric muri B, niwe wari chéri wanjye. Umva, ahubwo gutya bigeze kure. Nyine ntabiba bigeze kure, ariko njyewe uri kwibuka ko agapapuro nari nandikiye Jeannette yari ari wo karageraho karayoba kajya kuri Jeannette, nawe ibyo bintu byarambabaje buriya.